Iki nicyo kitse kunesha umutwe. None se nsiba izina ryawe kire hiryanjye cyangwa ni urugoryi? Nsiba amazina yawe nandike ayanjye? Ihangane ariko sihangane, pfusha. Ubwoba ikibazo cyangwa hatuse umukozi yahita apfa, asanga abanza akore kabiri nayirangiza, akore ngaha kabiri vuba vuba, byose kabiri narayikora. Ni choix multiple, multiple choice. Buriyo yamwuzuranye kandi buriyo ni ingenzi. Musigaje iminota 10, turapfuye. Dore ubwoba, dore ubwoba, dore ubwoba ba kabiri, dore ubwoba ni uguheka abana. Arandika vuba vuba, ikaramu irapfa. Sasa ikaramu y'igiti hashyiramo hakuno ubutima bwayo, ashyiremo kandi vuba vuba, ashyiremo kandi vuba vuba. Ndapfuye, ndapfuye. Agashyiremo, agashyiramo, arahaguruka. Hasigaye 5. Hararararararara. Sasa yitonze kabiri, muri tayari dutwike cyangwa ntabwo muri tayari? Dore umukobwa ajya.